Radiyubumwe uyu munsi turi kuwa kabiri tariki 16 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2024, tukaba twinjiye muri studio turi kumwe na Bwana Kasimu Butoyi, benshi bakunze kwita Kabuto, akaba ari vice president wa MLCD. Tukaba tuje kugira ngo tuze kuganira ku ngingo zitandukanye. Mbere ya byose reka mbanze muhe ikaze asuhuze abakunzi ba radiyo umwe, asuhuze abanyarwanda n'abandi bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda muri rusange. Urakoze Bwana François Mutuyemungu, ndagusuhuje kwanza, suhuze nabo muri kumwe muri studio, suhuze n'abatwumva n'abazatwumva, buri wese musuhuze mu cyubahiro cye, ngira nti amahoro, impuhwe n'imigisha by'Imana bibasakareho. Murakoze, nize kuza kugira ikiganiro cyiza. Murakoze cyane. Ngira ngo tuganire ku ngingo zigera kuri eshatu. Turaganira ku bijyanye n'amatora, turareba ku bijyanye n'umutekano mu karere, turareba ndetse n'inkurikizi zishobora gukurikiraho nyuma y'aho uriya mugabo wa Kigali yihaye 99.15%. Nkeka ko n'Imana tugiye mu matora ayo manota idashobora kuyabona, ariko nk'ibisanzwe nk'abanyagitugu bose turabizi mu minsi ya nyuma bose ko bakunda kwikundisha ku baturage bakiha amanota 100%, kandi ko kubirebye ukuntu babikoze n'umuntu wakoze biriya tekinika n'umuswa muri rusange, kuko buriya semuhanuka niwe wavuze ngo icyo kiranyagisha, nabo ibyo bakoze biranyagisha. Ngira ngo tudatinze nkubaze ku bijyanye n'aya matora, nkeka ko muri Mercedes mukurikirana cyane, nk'umwe mu bayobozi ba Mercedes mwabibona bivugaho iki? Cyane cyane ko nk'uko yibuka ko umuntu bita Ivode yavuze ati umuturage umaze kumukubita ivi mu ijosi ukamuha amandazi n'icyayi ukamwereka agomba gutora
ntakundi agomba gutora aho bamweretse. Vode niwe wongeye aravuga ati umucakara adatoye se yatora nde. Bigaragara ko abanyarwanda nabo mu by'ukuri bayobowe mu buryo bwa gicakara, aho bategekwa ibyo gukora ku ngufu, babafatiyeho imbunda niko nabyita, kuko udatoye Kagame ntago wataha mu mudugudu, bo bita ba mudugudu cyangwa bamutwara sibo bakwirenza. Ibi tukaba tubizi ko abaturage atari ukuvuga ngo ni ugukunda ubutegetsi bwa Paul Kagame, ahubwo ari ugutinya ko bagirirwa nabi. Aya matora mwabonye mute? Mwabonyemo ibihe byabiyaranze? Bishatse kuvuga iki nko mu mpuzamashyaka ya MRCD ikurikirana ibijyanye n'amatora ndetse na demokarasi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda? Urakoze cyane. Turi mu bihe bitoroshye abanyarwanda, ibyo turi gucamo twese tubona. Mbere na mbere aya matora yanyibukije ibintu byinshi, yanyibukije ibintu byinshi. Niba uri mukuru cyangwa se wari uri mu Rwanda, uribuka mu 1990 nari mutoya, nda imyaka 12, ariko ndabyibuka neza nk'umuntu, nk'ibintu byabaye ejo, aho twese abanyarwanda umuto n'akana gato k'imyaka 5 kagombaga kuza, n'ubwana bw'imyaka 3, nuko ngo nta muntu wagombaga gusigara mu rugo ngo azabikire. Abari mu Rwanda mwese mwabyibuka, batubwira ati mujye guhamba intumbi ya Rwigema. Sinzi ako kantu kwibuka. Igihugu cyose Abahutu, Abatwa, Abatutsi, byari itegeko ko buri karere, buri murenge, buri serire bagombaga kwikoranya, bakagenda bikoreye akantu, abikoreye imitumba, abikoreye ibiti, abikoreye utwatsi, ngo abantu bose babaye nk'abasazi ngo bagiye guhamba mu ntumbi ya Rwigema. Nahise mbona iyi foto rero, aho Kagame ahuza abanyarwanda bose, ababuraya, abishushanyije Kagame kunda, maze kubona umuntu w'umubyeyi rwose utwite yishushanyije ifoto ya Kagame kunda, yanditse inda akajya hariya, ni ukuvuga ngo buri wese n'ibisazi bye upfa kuba gusa wambaye imyenda y'ibara ya FPR, igihugu cyose kigahurira, abatari abarwaye amavunja, bamwe bagwa ngo inzara yatwishe, bamwe birirwa basenyerwa amazu, bamwe birirwa barandurirwa imyaka, wabyanga wakunda wagomba kugenda kandi ukaririmba Kagame. Yanyibukije icyo gihe, sinzi niba uyibuka neza, igihugu cyose gukorana kubera gahunda ngo ya Leta cyangwa ko akoriti bategetse, nyamwabonye nyuma ya 90, nyuma y'ibyo byose twategekwaga gukora, bamwe batabishaka, wabishaka utabishaka, tekereza nk'abantu Rwigema ari umuntu uturuka mu Rwanda cyangwa se yari afite abantu baziranye bari mu Rwanda, ndakeka nabo barategetswe kwikorera turiya tuntu tw'uduti, imitumba, ngo bajye guhamba intumbi ya Rwigema. Bavuga se ko bari babikunze, bavuga se ko bari babyishimiye, se ba ntabwo babonaga ko twari turi mu bihe bibi? Ntabwo babonye se ibyakurikiyeho, ko hakurikiyeho abantu kujya bambara ukuntu, abizirika ku mabasi, abagira gute? Nibyo bibi twongeye kubona kuri uyu munsi, muri iyi minsi mikeya, aho FPR yiyamamaza, twongeye kubona ibintu bisa nabyo. Ibi bigaragaza rero ko turi mu bihe bibi, bishobora kuba byatubyarira ibindi bibi, aho umukuru w'igihugu ahamagarira urubyiruko guhangana. Iyo akoresheje ijambo guhangana, ni ukuvuga ngo ni ugutsinda uwo ari we wese utamukunze mu buryo ubwo ari bwo bwose, wamwica, wamuroga, wamutuka, wagira ngo ni uguhangana. Ati muhaguruke rubyiruko, ni ukuvuga ngo yohereje urubyiruko bimwe bajya barega amadisikuru imbere muri za CDI, babyuka amadisikuru bakunze gushyiraho cyane ngo Habyarimana ngo yaravuze ngo nzahamagara interahamwe zanjye mumanuke, nawe yahamagaye ize da, yahamagaye ize z'ubundi bwoko, ati Rwigema ajyana ahantu muri treningi. Naguciye mu ijambo, uribuka Habyarimana mu Ruhengeri muri mitingi avuga ati interahamwe zirambaye ziraberewe igihe nikigera cy'amatora. Ntabwo yavuga sinkeka ko yavuga ko bazamanuka baje kwica abantu, nkeka we yavuga mu gihe ari igihe cyo kwiyamamaza, avuga ati igihe nikigera cy'amatora bazamanuka. Noneho turabona na Mukuru Kagame nawe memu na Kagame basaba urubyiruko ngo nibahaguruke ngo barwane ngo ibyagezweho,
birumvikana ko bo mu butegetsi bwabo badashaka kuzatakaza byo nino byumvikana, ariko bakabumvisha ko bagomba guhangana n'abanzi. Abanzi bavuga nkeka ko ari abo bose babereka ko igihugu kiwe mu buryo bwa kinyamaswa. Iki ni igihe kimwe mu bya bitwongeye kugarukamo, nonese n'amagambo birasa. Madamu wa nyakwigendera Rwigara bati intambwe z'ubundi bwoko, intambwe nawe uzagiye usiye ko ari iz'ubundi bwoko. Abahamagaye ati njye n'umujye guhaga, nonese buri ugira ngo avuze ati hari umuntu nshiye ahantu aho wenda bantera ibuye, nyaboneka murebe ko mubigenza ugira ngo ntibakwica abantu, bafata imihoro se. Urabona ukuntu bashyushye, urabona ukuntu babaye abasazi. Avuze ati mufate imihoro, cyangwa se bakabwira abasirikare ati mwahuke mu bantu, babona ibyo bakorera se. Same time ni igihe kimwe rwose, na ntabwo numva itandukaniro ririmo ku buryo dushaka tutakwitonda, cyangwa se aya magambo abantu batakomeza kuyamagana, tugafataho umwanya w'abari imbere mu gihugu n'abari hanze kwamagana aya magambo rutwitse, kuko isaha n'isaha mu Rwanda ibintu byabaye bishobora kongera kwisubiramo. Yabashyuhije umutwe, afite ibibazo bye, arasaba abantu kumuhanganira, arasaba urubyiruko guhaguruka ngo rumuhanganire. Rwakwica, rwaroga, rwagira gute, anytime bategereje gusa ko yavuga. Kandi wumvise yuko bamwe na bamwe mu matora ari kugenda yamaza bati tuzabavuna, abatagukunda tuzabavuna, tuzabagirira nabi. Kandi akabisubiramo ati nzaba ndi aho ngaho. Aho gukira aho ngaho, gukira aho ngaho ubwo yari ari hariya ku Murindi, yifatiriye ku gahanga Ingabire, twari no kubikomozaho nabyo, aho yavuze ngo Ingabire ngo amahanga arimo arifuza ko ariwe waba perezida w'igihugu, ngo ntabwo bizakunda mu Rwanda, ngo abanyarwanda ntibazabyemera. Arangije ngo Ingabire ngo azarangira nabi, turabizi ko kurangira nabi ashaka kuvuga ari ukumwica. Arangije aravuga ngo nabo bose ngo barimo kutuvuguruza, abyita kumurwanya, ariko ntabwo mbyemera ko ari kumurwanya, kumubwira ibitagenda, kumwereka uburyo igihugu cyagumye kuyoborwa ntabwo ari ikibazo, ngo nabo ngo ingaruka zabyo ngo zirahari, turabizi neza ko ari ikibazo gikomeye. Ntabwo nkumvise neza. Ndimo mvuga nti ubwo yari ari ibyumba, turabizi neza ko yifatiye guhanga umuntu bita Ingabire Victoire. Avuga ngo ibihugu by'amahanga ngo birimo birashaka kuba ariwe byagira perezida, ngo ntabwo bizakunda, ngo kandi ngo Victoire ngo azarangira nabi. Anongeraho ngo n'aba bose baba hanze baturwanya, ngo ingaruka zabyo ngo zizabageraho, ngo zirahari. Wari ukomoje ku ibyo kuvuga ngo iyo urebye ukuntu intore zihagaze mu gihugu ndetse no muri diaspora, ubona ko zitegereje ngo bazibwire bati dutangire akazi. Kandi koko turabizi ko Kabera yavuze ati mwe muba mu mahanga muri diaspora mugomba kuzadufasha kurwanya abo bose bazatubuza umugati. Ntabivuga gutya avuga ngo bange u Rwanda, ariko kuvuga ko ibintu bitagenda mu Rwanda ntabwo uba uri umwanzi. Tukaba ari naho tukaba tuvuga ati cyane cyane nko muri diaspora niho usanga abantu kavuga uti turabizi utuzi twamunyuza tuba tuzunguruka n'ubundi bwicanyi butandukanye. Turabizi neza ko muri Rwanda Classified berekanye ko umuntu bita Paul Kagame na Killing Machine yiwe ari aba assassin sans frontiere, babikora mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu no ku isi yose. Ibi bikaba ari ibintu ubona ko exactement turimo kwinjira muri bya bihe twari turimo muri 93. Ya nakoze cyane nibyo, ahubwo wenda tubonereho no gutabariza umubyeyi Ingabire Victoire Muhoza. Ari mu menyo y'intare, ari mu menyo ya Rubamba, ndiko bakunze kujya bavuga, ariko urabona ko yabyakiriye kandi nk'umuntu wabaye muri bihugu biteye imbere mu bigo bya demokarasi. Azi neza ko kuba utavuga rumwe na leta ntabwo ari icyaha. Azi neza yuko kuba umuvuza ahubwo ari uguteza imbere igihugu, ukaba nk'ijisho rya rubanda byo wategetsi babasezeranyije, ahubwo uti byaranga ntabwo byakozwe. Niko abizi, nibyo yakuriyemo, arabizi neza kandi abikora neza. Ariko kuri FPR ni icyaha gikomeye cyane, ni icyaha gikomeye cyane. Tubone ko kumutabaza ko yavuze ko iherezo rye ritazaba ryiza, Kagame yavuze ikintu burya yongeraho akantu ngo ni ikibazo cy'igihe gusa. Ni ikibazo cy'igihe gusa buriya
baramuhigira hasi no hejuru, ahubwo icyo buriya bakeneye ni uburyo bwo kuzasibanganya ibimenyetso cyangwa se kwerekana ko atari we babikoze. Akavuga ati ni impanuka se, yarwaye se, byagenze ukundi se, ya nicyo bategereje gukora gusa ni uburyo babikoramo, ariko buriya atanga itegeko. Ababishinzwe rero cyangwa babarozi be cyangwa ababicanyi be, barimo bareba uburyo bwiza bamugezaho bunoze bwo kugira ngo basibanganye ibimenyetso, ariko ntabwo bizakunda, ntabwo bizakunda. Ari aho nta gicuba na taka ntaki, ibyo byose babimenye. Tugarutse kuri aya mazina rero agenda avuga arimo Ingabire, aherutse kuvuga Rusesabagina, kugira ngo murabyibuke, ubwo aheruka kuvuga Rusesabagina ko ngo yarongeye, yarongeye nyine. Nonese Rusesabagina ni umuntu ngo n'amaradiyo ngo n'amaradiyo ngo ngo akoreshwa na ba mpatsibihugu. Ikibazo ni kinini, ikibazo ni kinini kuri we, kiramurenze. Niyo mpamvu aragira hano n'agatora akavuga ibiri ku mutima, ibyo bagombaga gukora byo kwica abantu yavuze, numva yavuze anandagije Imana, agira gutya agaciro akavuga amazina. Ariko ibintu biri kugenda byihuta vuba, mugani we ntabwo ko biri kugenda ariko ari kubibona, kuko nta mpamvu yo kugira ngo ugire umujinya ungana kuriya, kandi watowe 99%. Ubwo abaturage baramushyigikiye, natuze na gukore ibyo abemereye nyine, ariko kugira ubuzima ungana kuriya ufite 99% igushyigikiye, ibice ibice byagutera ubwoba bwinshi. Kandi ikigaragaza ko nawe arabizi kandi azi Abanyarwanda neza, Abanyarwanda araba bwana butoye ukiri aho hantu buriya ngo uratekinika ukagezuza ukanitekinika. Urabona ko ari amajwi yiwe 99 n'ibice 15 wongeyeho 50 na bingahe bya byuriya ukongeraho n'ibice 30, urabona ko bihita biba 100%. Ni ukuvuga ko muri miliyoni 7 n'igice z'abanyarwanda zagombaga gutora nta bapfuyemo. Igihe bandikaga ariya mariste, byanze bikunze hari abapfuye, byanze bikunze hari abarwayi batashoboye kujya gutora, byanze bikunze agomba kubamo n'amajwi y'impfabusa. Ni ukuvuga ngo 100% mu mezi batangiye kwandika ariya mariste y'abazatora umwaka ushize, amezi 6, nuva ko nta n'umwe yapfuyemo, nta n'umwe warwayemo, bose baratoye. Bikwereka ko ntabwo bishoboka, ni ibintu bidashoboka. Hagombaga kubamo n'amajwi y'impfabusa, kuko abapfuye barapfuye turabizi, abapfa ku munsi turabazi, kandi bari mu gihe cyo gutora mu gihe cy'umwaka cy'amezi 6, tuzi porusantaje wayimenya. Hari abarwayi bari mu bitaro uwo mwaka uturi kugeza kure, we aba yiremeye opozisiyo ingana iki? Ubwo yashyizemo n'abakangondo barabutoye, ye umuryango wa burya afite abantu bamushamikiyeho benshi, na uruganda rw'uko kwanganaga n'inshuti ze n'abandi bose, ubwo nabo bamutsemo ko bamukunda, bari muri 99 ashyiramo abo miryango y'abacyuma, ubwo nayo yamukunze, ashyiramo imiryango y'abariya bose atorogeza buri munsi, ubwo nayo yamukunze. Nuko Kagame yigeze kuvuga ngo barabashuka, ahubwo nayo baramushuka. Sinzi impamvu atabona ko hari abantu bamuturamo bakamukorera ibintu ku buryo n'umwana mutoya ashobora kubona ko ari tekinika. Icyo ni ikintu gikwiye kwibazwa, abantu bakigishije bakagombye kuba barabibonye bakavuga ati bamwe baramushuka, bakabyereka n'umwana w'igitambambuga ku buryo aza kubibona. Si ngombwa kujya gushakisha abantu bize ngo bavumbure bakore imibare. Iyi ni imibare y'umwana wo muri pirimeri yayikora, umwana wiga mu wa gatatu wa pirimeri yateranya gusa, guteranya 100 no kugera ku 100 kubiteranya umwana muri pirimeri yabikora. Muri byose ni uko twavuze tuti uri koko twavuze tuti Kagame azafata ijwi rimwe rigabanye bariya babiri ahanganye nabo, ubundi ayanda yikubire uwo exactement nuko yaje akabikora nyine, kandi bari barabirangiye. Ahubwo ukiri aho ngaho byanze bikunze hari ingaruka ku ibi bintu. Twakomeje kureba ko muri kominote europeyene tuzi ko batanga ibintu by'imfashanyo, burya ari imfashanyo nyinshi cyane zahabwaga igihugu cy'u Rwanda ku bijyanye n'imiyoborere myiza, ariko ku bijyanye na demokarasi ukabona ko abanyaburayi basa n'abarimo kugenda nabo babitekerezaho
ku bihano ashobora kuzafatirwa byanze bikunze, kuko kugumya gukumira abantu no gufunga urubuga rwa politiki ntabwo nkeka ko bizamugiraho ingaruka nziza. N'ibihano bishobora kuza, kandi uretse n'ibyo ngibyo, abajyaga bamuha imfasha mu bijyanye n'imiyoborere myiza, izo mfashanyo hari nyinshi zishobora kuzahagarikwa. Ibi byose bikaba biza byivanga n'umutekano muke no guteza mu karere. Wumvishije ko yongeye kudeklara guverinoma ko agiye kuzirwanira iyo ngiyo, ariko tukavuga tuti umugabo yishingikirije iki, cyangwa ni kwa kundi umuntu hari umuntu wabaga nta mbaraga yigirira, ariko ugasanga bamutera ubwoba cyane, avuze induru ati ndabica ndabica ndabamara. Ibi urabibona gute? Kwasa naho yiteguye ibintu bihe bikomeye kurusha ibisubizo nyuma y'amatora yihaye 1999. No, Kagame buriya afite ubwenge kamere nubwo tuvuga ko atagiye mu ishuri. Afite ubwenge kamere Imana yamuhaye, kandi arareba akamenya icyo bita gukadiriya, akavuga ati ibintu ntabwo biba ari kuba byiza. Akibuka ibyabaye kuri ba Kadafi, akibuka ibyabaye kuri ba ku bandi bantu bitwa ko bari bakomeye kandi ari abanyagitugu, kandi akabona we ntaho yabirangiriza. Ni ukuvuga ngo ikibazo afite, aramutse ahamagaye Abanyarwanda ngo abahuze, bariya yishingikirije iruhande rwe bamurya, ababiri ngo batuka Habineza ngo ni ingagi ngo bazamujyane mu Birunga azibere perezida, bariya ni abantu bakomeye bamuri iruhande. Kubumvisha ukuntu agiye kwicaranya abo ba Mubaraka n'aba bandi yagiye atorongeza, byamugora kubibumvisha ukuntu bagiye kuva ku ntebe yabicajeho bakazibicazaho bakoze bamenye amaraso menshi, akabyicazaho uzi ko mu gisirikare cye harimo kugira ngo ufate umwanya nuko ugomba byongere kugambanira ukuri imbere, cyangwa ukuri imbere bamuta mu byondo nawe ukarenzaho ibindi kugira ngo ufate uwo mwanya, niko ya gisirikare nyamura kizi. Kongera kubabwira ko rero bagiye kwicarana bizamugora. Ikindi cya kabiri nanone akavuga ati reka nkomeze mpambire ndebe ko njyewe nakuramo imyaka yanjye, kuko yabwiye abantu benshi ko abakiri bato imyaka 40 batazayibona. Kuvuga ngo we igihe kikiri imbere, akavuga ati reka nkomeze ndwane kuko aba bana bato mfite inyuma yanjye benshi bafite imyaka 30 ntabwo bazi ibyariho mbere, bazi njye gusa. Abana kenshi nk'abo ngabo bakunze gutera ikibazo iyo batazi ibyabaye, baba babona umuntu ari uwo nguwo gusa kugira ngo ubone ukuntu biri baririmba, bata amajyambere amajyambere, kuko ntabwo bazi gukompara ngo barebe ibyariho mbere n'ibiriho ubu ngubu. Bavuga ati ariko Habyarimana yari ameze gutya, Kayibanda yari ameze gutya, bo bazi ibyo Kagame yababwiye. Kuvuga ngo kuko urubyiruko ari rwinshi mu Rwanda ruvuga ko ruzamuhagararaho kuko ntacyo rushingiraho, rugereranya ruvuga buti ibi byari byiza bibiri, akavuga ati nzakomeza asukume abari mu gisirikare mbakuremo abasore batoya, ubona ko bari kwinjira cyane gisirikare, noneho bo bazampagararaho kugera igihe nzasazira yenda asa kindi zari byari kindi. We ni kwavuga oriyo kugira ngo dutange amahoro, niwe ushyiraho amahoro azaba uburyo bw'ubwisanzure, abantu bazanyegera babe banyica kuko nawe yahemukiye benshi. Nuko gutanga amahoro ni ukwiyegereza abantu kandi atinya abantu kuko yahemukiye abantu benshi. So akavuga rero ati kama baya mbaya, nzakomeza muri uyu mujyo, nzakomeza mbashyireho iterabwoba, nzakomeza nzamura aba bana bazampfire jyewe imyaka yanjye nivaho nzagenda nyine, ariko abasigaye bazihangana n'ibibazo byabo. Gusa ukibaza ugaruka inyuma ukibaza, hari umurongo, hari amagambo muri Korani avuga ngo isura yitiriwe igitagangurirwa. Muri Korani harimo igice cyitiriwe igitagangurirwa, aho Imana ivuga ngo igitagangurirwa ngo iyo kigiye muri ya nzu yacyo ngo kikanyeganyeza, kigafata ya nzu kikayinyeganyeza bwa budodo bwacyo, ngo kiba kirahira ngo aha Mana wandemye ngo nta muntu ushobora kugira inzu ikomeye nk'iyanjye. Imana ikomeza hasi ibaza ngo ese ngo koko ngo ibyo nibyo ngwifasha agati gatoya gakoza muri cya gitagangurirwa muri bwa budodo bwacyo, ushobora no kumenya ko aho hantu bigeze ikintu. Ibyo rero nibyo Kagame yakagombye kwibaza niba azi ukuntu Kadafi yabyutse avuga ati
Sarkozy niyo yaramuhaye amafaranga yo kwiyamamaza bagahita bazana indege za NATO, nta nubwo yafashe umwanya wo gutekereza. Bahise amubwira ngo uvaho, ati reka data, indege zaje zihuza no kugurutsa indege zuko bahise bafunga ikirere bakamukuraho nko mu minota nk'ibiri yo guhumbya, nabyo abonye umwanya wo kubasubiza cyangwa avuye gusura. Kagame rero nawe urebye uko bari kumujyana gake gakeya, bisa naho nawe abona ko ariko abambayambaya, bisa naho abona ko inzira zayo yo gukomeza guhangana oriyo yo kugira ngo atange amahoro, kuko hari amagambo yabwiye Ingabire ngira ngo yahise akwereka ikintu kimurimo, umwana ahubwo se w'umujenosideri ni byo azafatwa. ukiri aho ngaho utaraharenga, ubona izi ntambara zo muri Congo, muri Security Council, muri UN, urabona ko bemeje ko Kagame ari ingabo za RDF arizo ziri muri Congo, ibi nabyo akaba ari ibihano bigiye kujyana nabyo. Ukabona ko no muri Communauté Européenne naho barimo kwiga ibihano agiye gufatirwa nyuma yo kwiha 99 no kubuza abandi bo muri opozisiyo kuba bakwiyamamaza. Ibyo nta banga ririmo umujinya afitiye Ingabire, ntabwo ari uko Ingabire ari umuntu mubi, ahubwo ni uko abona ko yarangije gukora. Uko yanga Ingabire isi irushaho kumukunda, uko yanga opozisiyo yacu isi irimo iragenda idufungurira imiryango. Ibi byose biragenda byerekana ko ku mpande zombi, haba mwizi ntambara arimo muri Congo, barimo baramudetemina nk'umuntu urimo gushwanya, urimo guteza umutekano muke mu karere, hari ibihano bigiye kuza. Mu bijyanye na demokarasi naho byanze bikunze umuntu yakwemeza ko ibyo tugiye kuzabibona kandi bizamugiraho ingaruka mu bijyanye na ekonomi, mu bijyanye n'amafaranga. Ku gihugu cy'u Rwanda kibayeho ko 65% muri bije y'igihugu ari imfashanyo zo hanze, nimba arimo kwihendura ku bamufashaga, urabona iminsi iri imbere ya Paul Kagame n'ubutegetsi bwiwe izaba imeze gute? Kandi ko tumurebye umujinya afite ntago ari ku busa, adufitiye umujinya urimo urabibona, nubwo yari gwasaba izo ntore kazi ngo zihagarare zigire gute, ako icyo atabona ni uko ikibazo kiri muri we. Umujinya warawufite, umujinya afite ni uko urabona iki kintu cy'Abongereza rwari nk'uruntu rw'urutiyo bacometse mu nyanja ruze rukamena amazi, we akajya yivomera nta byo kuvuga ngo kontini ntaki, ibifaranga bamaze kumuha nta muntu n'umwe urahakandagira ntaki, no gufunga urwo runtu rw'urutiyo yakoreshaga muri ziriya ntambara za Congo nta accountability ntabwo azongera kubona mwaye nkiri uko yabigenza kose. Ibyo azakora byose kongera kubona ko iriya soko izongera gutemba iganiwe imeze nka kuri akazayibona, ubuzima bwe ntazongera kubona amafaranga hariya azayizanye adafite ingaruka, akoresha icyo ashaka, atuma intambara ze zikomera, akaguramo bya bibunda bimwe ngo bicunga za drone, ko ntamenya ko arimo amafaranga yayiguze, ari amafaranga yaguze bya bibunda, ariko yari yari yakuye mu Bwongereza kumubwira rero ngo wabifunze. Urabona ko no mu matora nubwo yajya kwiyamamaza abonaga ko cyari karimo nyine yacaga imbere ya kamera kugira ngo biyerurutse, ariko wabonye n'ijambo yavuze avuga ngo ntabwo yari adashimiye abantu, ariko n'agahinda gusa, n'agahinda aracyafitemo ikintu kimusukuma, aracyafitemo ikintu kimurya ku buryo abonye ukuntu umuntu yarisha amenyo, cyane cyane nka Ingabire uzi ko yagiye atanga ibiganiro n'Abongereza, abadepite b'ibihugu bimwe bajya kumurebaho mu Burayi, za ambasade ziramusura, ibinyamakuru bya Al Jazeera n'ibya binyamakuru byose byo mu Bwongereza bagina baratumiwe muri paroma hariya kugira ngo babumve icyo babitekerezaho. Ibyo byose arabona ko bamutangatanze misasagi nawe byari n'ibindi osiro, kuko yoherejeho n'intumwa guhagarika biriya bintu usasagi nawe ararimo, ngira ngo hari icyo bamubwiye ko badashoboka, hari urwego byari bigezeho ku buryo atashobora kuba yabihagarika uwo ari we wese, niwe wafunguraga buri kiganiro kandi niwe wagisozaga, ngira ngo mwese mwarabibonye. Bahise bamuha buriya reka tuvuge ko umuntu bita Paul Kagame we arimo gucunga amarima ni ukurwana, ni ukubayinga tayimu kugira ngo iminsi ibe yicuma. Abanyarwanda uko babonye barimo bazunguza ubutambaro
muri diaspora hanze za Amerika, za Canada, aho yose muri Europe yose, baba mu by'ukuri batabona ibyo tubona, kuko umunyagitugu warimo aragenda. Urabizi Saddam Hussein n'Abanyamerika bamukurishije mu gusenya Iran, ibyo bamukurishije urabibonye, nuko bamurangije urabibonye. Umuntu bita Charles Taylor baramukoresheje muri Liberia, aragenda rwose ahindura za Sierra Leone indiri y'ubwicanyi, mwarabibonye n'uko yarangije. Umuntu bita Mobutu nawe baramukoresheje Abanyamerika mu ntambara za Savimbi na Angola, urabyibuka ukuntu Savimbi yaje kurangira. Umuntu bita Paul Kagame nawe mu gihe runaka yakoreshejwe muri Congo, ariko uyu munsi wa none akazi kamurangiranye, ariko ntarimo kwiyakira ko babonye undi muparitineri mushyashya, akaba ari we ubona ko none yavuze ati njyewe bizasenyuke cyangwa bizagire gute. Waba utekereza iki muri bariya Abanyarwanda bose ubona birirwa baririmba ngo ni wowe ni wowe? Banyarwanda twabonye irindi zina rishyashya, Baraka niwe wambwiye ngo Mobutu yarayise Seseko. Kagame nawe tugomba kuzajya tumwita Paul Kagame Seseko. Seseko ngo bivuga eterineri. Niba Abanyarwanda bavuga ngo Kagame ni wowe ni wowe, ni ukuvuga ko Kagame ari eterineri, so ni ukuvuga ngo Kagame Paul ni Seseko. Ibi ngibi urabibona gute Abanyarwanda? Ese byaba ari uburyo takitike cyangwa tekinike yakoresheje kugira ngo azandike Abanyarwanda bose mu byitirirwa FPR, ku buryo na nyuma FPR nta uzavuga ngo nge sinari ndirimo? No, Abanyarwanda reka mbite ko ari abajyanja. Ujyanja ni iki? Ni indyarya. Abanyarwanda ni indyarya. Ntabwo wamukunze, ntabwo ari ukumukunda. Naguhaye urugero, arakubwira nti iyo agiye gutora akiha ari amajwi 99, ashyiramo imiryango y'abari abantu yirirwa akinde cyangwa yirirwa yambura utwabo, yirirwa arandurira imyaka. Nta kundi babibona, barabona ko ntawe. Niba bamutora batamutora, bagiye batajyayo, ahubwo igikurikiraho ni ukugira ingaruka, kuko ntabwo wasobanura ukuntu utagiye kuzamura buriya budarapo, inzu yawe bayisenye, bahita bavuga turi mu manegeka. Uburyo rero bwo kwirinda Abanyarwanda ni ukujyayo ariko batamukunze. Ntabwo uheruka kubona agashusho k'abakobwa babiri muri Cogamo barimo bavuga, bavugira ku mutsi masoha duseka, hanyuma ngo yishime ngo ikiro cyaguze ibihumbi. Abakobwa kabonye Ariko tugumya Abanyarwanda bari duseka, kumwe igiciro n'abakobwa cya moto cyari ku gicuro igihumbi, ariko tugumya ngabo duseka ngo badadushimishije. nguwo Umunyarwanda. Abanyarwanda bahinduka nk'imvura. Uribuka abajyaga birirwa bavuga ngo FPR nize ngo bo muri ariya mashyaka yandi batarayemereye barwanya emereni nose indege iguye babandi bongi barwanyaga emerenide, ntabwo ari wafashe ibihora benshi bambwira se ko hari emerenide intambwe zaga mu gihugu hose gusa abandi bose bari abagombozi na cyose bahise bahinduka ku kanya. Abanyarwanda ni abantu tutamenya wamenya ahantu bashyira ntibazagusuke. Abanyarwanda biriya bavuga inyuma ngo ni wowe ni wowe ni wowe, bageze naho bibagirwa yavuga ati abayobozi b'u Rwanda bose ati bari bumbafu, ati bari kumwambia ngo ni wowe usese wabwirwa ngo ni wowe bumbafu, So nawe ntabyumve kuko ni yari azi ukuvuga neza ko ko atari we. Abanyarwanda bazi Kagame uwo ari we, baramwize. Ni wa Cyane mwami cyane. w'Abidishi, ni wa mwami w'Abidishi, ni amateka yisubiramo. Burya ngo umugani ugana kariho. Urabona ko ku bantu bize iby'umugani w'Abidishi k'umwidishi byamugendekeye, na Paul Kagame ni kimwe, arimo arasinkinga, arimo ararohama, ubutegetsi burimo burarohama, ariko baracyavuga bati ni wowe ni Bambaye wowe ni wowe. atoke ni wowe ni wowe ni wowe. Ntabwo babona ko Kagame afite ikibazo, ntabwo batekereza kuri ziriya nkunga z'Ubwongereza, ntabwo batekereza ziriya miliyoni 20 bahagaritse muri Union Europeenne, babanje Uganda bakaba batumye bihagaritse. Ntabwo batekereza ko igihugu kiri kujya mu kangaratete, ntabwo batekereza ko igihugu cyarengewe n'amadeni. Igihugu cy'u Rwanda cyarengewe n'amadeni Aho hantu ukomoje ku almost madeni, 80%. ntabwo mbaciye mwita mumbabarire, aho ukomoje ku madeni, aka kanya igihugu cyacu kirimo miliyari 10
z'amadolari y'amanyamerika nk'ideni, tutazi aho ayo mafaranga yagiye. Dusubire inyuma, FPR ifata ubutegetsi, ingoma ya Habyarimana yari ifite amadeni ari nko kuri miliyoni 800 gusa. Ariko uyu munsi wa none umuntu bi ntarumva ko na miliyari ya guverinoma yasimbuye yari ifite. Ingoma ya Habyarimana ifite ideni rya miliyoni 800. Ari nayo Ariko mbibutse ko Kagame mu myaka bayakuyeho mirongo yose. itatu afite ideni rya miliyari 10 z'amadolari y'Amanyamerika. Ayo mafaranga ntabwo tuzi aho yagiye. Gentil turabizi, niyo birwa biguramo amadege, niyo bacyomerwa biguramo amazu za California, za Vancouver, ahenze i Burayi hose. Ariko Abanyarwanda barimo baramanika utudarapo bazunguza, ntabwo bazi ko izo miliyari 10 mwene Rutagambwa n'agatsiko na Clique bafatanyije bazikubise iposhi, kandi Abanyarwanda abuzukuru n'abuzukuruza bazasigara bishyura ayo mafaranga. Kuko bazayishyura kuko ntabwo byaragoye. U Rwanda rwageze ahantu rimwe na rimwe kuba wabivuga utabona n'aho ubihera, kuko u Rwanda n'amadeni gusa. Baravuga ngo wubatse amazu ariko bagiye kwishyura amadeni ntacyasigaye. Ikibazo ni udufaranga yabonaga barimo baradufunga, iyi serumu barimo barayifunga, yagenda agakuraho duke akabateka nishyura uyu nguyu cyangwa se akaguza undi kugira ngo yishyure uyundi, kandi umuntu uza mu nyungu z'umurengera. Igihe ujya Reka nguhe akantu kagusetsa. Uriya mugabo aragavura, Paul Kagame aragavura ku buryo utabyumva. Iriya stade Amahoro yubatswe ku bwa Habyarimana, barimo baravuga ngo bayivuguruje miliyoni 170 z'idolari y'Amanyamerika, mu gihe iriya stade yo muri Senegal kandi aruti yacu yubatswe na miliyoni 90. Turimo urabona ko Kagame ino stade avuga ko yavuguruje miliyoni 170 z'amadolari y'Amanyamerika, ubu ashobora kuba yaragavuyemo nka 3/4. Ahubwo umugabo igihugu arakivoma, Abanyarwanda bo bati rwose nyakubyara, ngwino utware n'ibisigaye, ngwino utware n'abana bacu bajye kukwibira byinshi cyane muri Kongo. Aya mafaranga bayishyuramo amadeni, bayishyura amadeni baba baragiye bafata mu buryo butananyuze no mu mategeko, cyangwa se bakavuga ati mugure nka biriya bibunda. Nta hantu bashobora kwandika ngo ziko mu Rwanda bakora ibintu byo gusa byo ku byo kuvuga gusa, nta nyandiko, ntaki, nta mategeko bikurikiza. Yavuze ati miliyoni 10 mugure iyo mbunda, bati Kongo yazanye CHO ahita avuga ati okay, murebe indi mbundi ishobora kuba yarwanya iyo ngiyo. Bagahita bahamagara Rwangombwa ati tanga amafaranga. Nibyo Rwangombwa arirwariza ryo kuvuga ngo byagenze gutya, ibyo ntibimureye. So amafaranga nkayo rero ubona wowe uravuze ngo no kuvugurura, wowe bavuga ngo yubatse kuvugurura ayipfobeje ayari yari, bavuga ko yayubatse ntabwo wajya wemera ko hari ibintu basanze. Kagame nawe ubwe avuga ko ngo batangiriye kuri zeru, ariko iyo urebye iyo zeru igihugu yagisanze uhereye kuri perezidansi abamo we ubwe akoreramo niyo yasanze. Icumbi ry'umukuru w'igihugu yenda yibatsa inyuma, ariko naryo riracyahari kandi aribamo. Kwizamurira yabo ikibuga cy'indege ibibuga niyo ryari rihari cyanani ikiya Kinyamata cyananiwe kuzura ngo wenda bagire icyabo gishya bitangiriye. Amabanki, inzu, inteko ishinga amategeko ikoreramo niyo yari hasanzwe. Inzu ya minisitiri w'intebe niyo n'ubundi minisitiri w'intebe yakoreragamo nta cyahindutse. Imihanda birirwa ariko imihanda bavuga byose barabisanze. Imihanda bavuga ngo yabahaye imihanda, imihanda Kagame umuhanda yakoze ni uwuhe? Ariko uzi kugira ngo ufate umuhanda utrase amazu yarimo uyasenye, imisozi uyirime, imisozi intambi uzishwanyaguze, uzagira aho usiza, uzagira ushyiremo kaburimbo, uzi amafaranga bitwara? Kagame waraza yashyiramo kaburimbo, wenda umuhanda ushaje yashyiramo kaburimbo nshyashya, akikuta mu gatuza ati kaburimbo ntayari ihari.
nuwe muhanda se Kagame yahanze mushyashya nuwuhe ariko uzi guhanga umuhanda ukishyura ibikorwa oya, by'abaturage ahubwo birimo ni iriya mihanda yindi nk'uriya wo ku Kibuye gikomeye, uriya wo ku Kibuye umanuka uva Igisenyi ujya ku Kibuye cyangwa uriya unyura ku Gikongoro, iriya mihanda bije yayo yari ihari, ahubwo bari barayihorodinze kubera intambara zari zirimo. Yari proje iriho n'uyu muhanda wa Bugesera Kigali Bugesera, amafaranga yawo Habyarimana yarangije kuyanegosiya kera, bari barabihorodinze kubera izi ntambara zari ziriho kugira ngo za processes z'amahoro zibanze tandukanya zicemo. yewe u Rwanda rwose ndaruzi buri muhanda wose u Rwanda ntabwo ari buri muhanda yenda ngo nk'uwa za segiteri ariko ahantu hose hari ikigo ahantu hose hari buri karere buri komine buri karere buri perefegitura ahantu hose hari ONG ahantu hose hari ikigo cya leta nagombaga kuba mbazi kuko ngo buri muhanda wose ndawuzi iyi mihanda yose guca umuhanda gushyira kaburimbo cyangwa gukubura umuhanda cyangwa guteraho indabo ntabwo bihwanye n'umuntu watarasize umuhanda mu gihe gikomeye niba yarafashe umuhanda wenda wa Gisenyi uri utazi ukagera za ntuza za cyangwa ugashyiramo kaburimbo ntabwo bingana n'umuntu wawusizije akishyura ibikorwa by'abaturage byari birimo Ahubwo iyo proje agashyiramo buri kimwe ntigomba cyose gutsindagira, iyo proje yari iriho na finansoma ihari itegereje ngo basinye amasezerano ya Arusha badeburokura amafaranga. Iyo proje yizwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana ishakirwa na finansoma. Icyo Kagame yakoze nyuma y'intambara gusa ni ukusubukura aho ibikorwa byari bigeze amafaranga bakayasohora. Nta etide di proje yabayeho yari yarakozwe na Habyarimana. So, urabona imihanda yose hari imihanda myiza yose mu gihugu irimo n'amakaburimbo kugera nubwo inkotanyi igihe zitera urabona umuhanda wa Gatuna ntabwo wongeye gukoreshwa bahise bakora umuhanda wa Rusumo Isaka Habyarimana ajya gukora umuhanda muri Tanzania uriya muhanda wa Tanzania ugera ku Rusumo ni Habyarimana nawukoze kugira ngo amakamyo y'abaturage n'ibiribwa bice hariya hepfo muri Tanzania kandi bigende neza byose ni ibintu basanze imihanda yo mu mujyi wa Kigali yose ngira ngo urabizi ko yari ikoze kandi bukavuga iyi mihanda ihuza intara yose Uganda ya Kanyaru za Cyangugu za Byumba za Ruhengeri yose imihanda irimo kavuga ibikorwa avuga amazu hari amazu wabarira ku munsi w'intoki wenda ko twagiye muri ibi bihugu biteye ariko imbere wa mugani tutagenda kure umwana wavutse muri 1994 uyu munsi afite imyaka 30 ni majoro ni kapiteni byo biranumvikana kandi isi uko iteye niko bimeze iyi Kanada ubona hari umuhanda hano uhuza Kanada yose Trans Canada uwo muhanda mu bice ntuyemo mu myaka 60 ishize wari ibitaka nta gitangaje kirimo ko iterambere ryihuse cyane mu myaka 30 ishize niko isi ikora niko imeze za Dubai mu myaka 60 ishize nta byari ubutayu uyu munsi wa none reba Dubai ukuntu imeze ahubwo umugabo icyo nshobora kumubwira yumvaga azaguma nk'uko okay 94 byari bihari byari bijyanye n'icyo gihe nyuma y'imyaka 30 umwana wavutse afite imyaka 30 Ariko se reka nkubaze ngira nti igikorwa gihari ngo Convention Center iyo ni iye ntabwo ari Kigali abanyarwanda Arena yes Kigali Arena n'aya mazu wabariya ku mitwe y'intoki ari mu mujyi wa Kigali naya ariko nayabo ni urwo umuryango wakwikubita mu gatuza urebye igihugu uko biri kose se wakwikubita ku gituza ngo igihugu cyose ngo cyateye imbere bareba Rwanda bavunze ukabashyiramo abo bose biri gusenyera ukabashyiramo ukikubita mu gatuza igihugu kigomba gukomeza amajyambere ntahagararira ahantu kandi mu kwezi kose ahubwo niyo convention amagambo center iyo yubakamo ibitaro cyangwa ziriya za Marriott yubaka nize ntabwo ari nzacu iyo yubakamo ibitaro byunganira Faisal ituzi ko abanyarwanda aribyo bazajya bakoresha naho kubaka izo za arena ukubaka iriya miturirwa yiwe n'inshuti ze n'imiryango yiwe na za Christophe Ntshaza yiwe abanyarwanda badakandagizamo n'ikirenge ntabwo ari mu nyungu z'abanyarwanda yaza kuba yarateye imbere yateje imbere ubuhinzi ibishanga tukabishoka ntibabitwambure twavuga ngo yarakoze hari byinshi cyane mu by'ukuri ubona ko umunyagitugu we yazanye kapitalisme ya kinyamaswa
ibyo yakoze reka tubishime. Ayo mazu ni ngombwa ko igihugu kigira amazu nk'ayo ngayo, ariko ntibiye ku ruhande rumwe gusa, arebe akore mu nguni zose. Niyo yubatse amazu i Kigali, yibuke na bariya bose bamburirwa ibyabo, bariya basenyerwa. Ubuse babwira abantu ba Kangondo ko nibahashyira inzu itaje nziza izabibamariye iki? Shikama ari muri gereza, uriya Shikama wari uhagarariye abantu ba Kangondo ari muri gereza, bambwira ko iyo nzu bashyize mu nzu ye izabimumariye. Nakora igihugu cyose ariko kuvuga ngo Kigali, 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 ntabwo Kigali icyo gihugu cyose. Igihugu kigizwe na ziriya ntara uko ari enye n'umujyi wa Kigali, najyana n'amashuri ariko kirimo n'ireme ry'uburezi, najyana n'ibyo bikorwa bimanuka bigere no mu cyaro. Ubuse aho wiyamamarije wigeze wumva bavuga ngo azakora iki? Nk'uku kwiyamamaza muri iyi myaka itanu, hari ikintu wigeze wumva wabwira abaturage ko ahubwo azakora? naribagirwa agize gutya muri conference, bamubajije umunyamakuru Skov yamubajije kubijyanye na Banque Populaire. Banque Populaire yaragurishijwe, igurishijwe abanyamuryango bari bafitemo amafaranga yabo yose yaburi ibirengero, kandi mu makuru dufite imigabane yose yari irimo Kagame niwe uyifite. Nubwo yagurishijwe Abanyakenya, imigabane yose ni Kagame uyifite. Bigaragara ko Kagame yashimuse amafaranga y'abanyamuryango ba Banki Populaire. Aho abera umuyayi, aho Kagame abera umuyayi, ahise abwira umuntu bita Scovia ngo nimara gusubira muri ofisi ngo uzanyohereze ka SMS. Wigeze wumva Perezida Muzima ukubwira ngo ubaze ikibazo nka kiriya gikomeye kireba Abanyarwanda? Turimo turavuga kuri Banki Populaire, muri banki zifite amafaranga menshi n'abanyamuryango benshi kuko yameze nka koperative. Bamubaje icyo kibazo kubera ko abizi ko ari amafaranga, imigabane y'abanyamuryango yayifashe, yarayigurishije, noneho ayiwe ahita afata imigabane yose mw'iyo banki. Bamubaje ikibazo gikomeye, aho abera umuyayi ati ihangane, nyuma y'amatora uzanyohereze SMS. Tekereza Perezida ubazwa n'umunyamakuru ati ahubwo urampemukiye cyane, ningira muri ofisi uzanyohereze SMS. Urumva ubwo bujangiri n'ubujanjajanja bikwereka umugabo ko ari muzungu na rara bayikenera, Yamuhaye namba ye se wase, arayisanga mwe buriya, azamwaze mwe yamuhaye namba ye. arayisanga mwe ikubwira mbwiye ngo uzanyohereze SMS. Urumva ko burakorana. Yagiye kumutuma muri za mventura nyine, we yakuna bamuhamagaye. Reka tuzinga tujya kure u Rwanda. Kagame usiye ko atabidekaraye, u Rwanda rumeze nka cya gihe cya kera cy'ubwami, aho umuntu yazakavuga ati ndakunyaze imitungo yose yabaga ari iy'umwami, agashobora kuza akavuga ati ngutwaye umudamu wawe ndamujyanye, ugakoma amashyi kwa ngutse bose kabeho rwose umudamu wanjye mujyanye. Si banki popireri yonyine, nonese koze banki ntuzi ko bayijyanye yaba rwigara n'abandi bose? Nubyo bazirana Ntago ariko se ashobora kuza akavuga ati imitungo se y'amakuza ya Berite, iyi ngiyi bita ngo Makuza uyu wahoze Brazza, ari Rwanda fomu ntiyabijyanye byose se? Ikintu kitagera ni iki? Ntabwo ari banki popireri yonyine igihugu cyasubiye muri ya sisitemu yo kuza utagiye guhakwa umwami agutumaho bakakunyaga. ariko ubundi Si buriya ikintu rwose kigoye wa kumva. mugani ni nacyo kigaragara. Uzi ko azasubizaho ibikingi mu buryo bw'ubwenge, kuko urabona sistemu iyoboye ni abantu bamwe. Uko bagenda bazamura imisoro y'ubutaka, bizagera mu gihe runaka abaturage bananirwe kwishyura ubutaka busigarane leta. Leta ninde? Ni ka gatsiko karangije kwisubiza ubwami. Oya n'ubundi ni ibisanzwe, ntabwo ari ibintu byakwirwa bijya kure cyangwa bitega imyaka. Mureze ntiyatumyeho ati mugende mufate ibya Rwigara. Rwigara se aramwishe ajyana n'ibye. Yatumyeho ati mugende mufate ati wowe Rujugiro ndakunyaze. Hari ukuzibanda kwabayemo se? U Rwanda rwasubiye muri ya sisiteme ya kera, ntabwo ari iyo banki yonyine ivuze. Icyo ashatse cyose aravuga ati afite abagaragu be, abwira ati mugende mufate ikintu iyi nzu ayishaka, akavuga ati inzu ndayishaka, atumaho abagaragu be akaza akavuga ati umwami arakunyaze. Ni ibyo ibyo ashatse no gutera amahane arakwica.
naho ba Rwabukamba bagendeye, naho ba Burya Rwigara bagendeye. niho najyaga mvuga ngo burya ngo n'abantu ubona ariyo mpamvu usigaye ubona abantu bafite amafaranga menshi cyane basigaye bari mu bantu bavuye i Burundi. Burya ngo bariya abana bavuye i Burundi iyo babonye ahantu hari business cyangwa proje irimo gukora neza ngo bigiraga kwa Muka Kagame bakamubwira bati hariya hari ibintu birimo bikora kubera imbaraga afite bakakunyaga we ubwo abafitemo pourcentage na shares abonamo niko bimeze rwose. Wijya kuri kampani nakoragamo barayijyanye nayo nyirayo nyibitere aho ngaho, kandi ari kampani isa naho ikomeye kurusha izindi zakoraga ibintu bimwe. Barabanza bakaza ukajya ubaha makeya bakaguha amasoko, niko bavuga. Nyuma gusaba imigabane ukavuga uti oya reka nkomeze nyemba dukeya mpa amasoko ibyanjye kuvuga ngo ya ngo niba wagiye babijyana. Hari abo bantu nyine uvuga bagenda bagacunga kanaka yinjiza amafaranga gutya kanaka kubiye gutya, ibyo rwose nibyo nzi, ndabizi na cyane rwose. Nakubwira n'amazina y'amakampani, amakampani yose twakoraga bimwe n'iyacu Ntiwahera na barabijyanye. Niko Radiyenti, wahera no kuri Ntuza so, kuri kwa Muranyi muri Sorasi harabitwaye Kagame afunguriye Muranyi ubungubu ngo n'igare ariguze bararitwara. ndabaza bose ndabazi niko bimeze. Amakampani yose barangiza bakamenya ukuntu winjiza muri banki, bakaza bateka tujye tuguha amasoko, niko babanza kuza amasoko ukayabona koko bakayaguka bamo makeya, nyuma baza kubwira ngo twashyiremo shares. Iryo jambo rya shares ryanje ubugiye iyo ubyemeye nabwo ubizi ukabyemera, ubu utarakwira ngo uvamo cyangwa akakwica akabura umuntu w'umuryango wawe Uri udakunda. umugabo w'ikibeho se mu igitwe université iwe bijya kuza siho byahereye bikavamo no kumufunga no kugira gute ni imitungo kubera babonaga ko bona imfashanyo ziva muri Amerika burya abadivantiste barakomeye muri Amerika hazamo programu z'uko bazajya bafasha abana b'abakene burya bari barafunze muri medicine ko nta bana b'abahutu binjiramo ariko wagira cyangwa abana b'abakene ariko wagira muri Ntuza muri iriya université y'igitwe ifite medicine nziza ifite na subvention kubera abafatanyabikorwa b'Abanyamerika bashoboraga gufasha abana b'abakene nabo bakinjira muri Ntuza muri medicine ariko ibutare buriya ku basope kwinjira muri medicine byari bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane buriya mu byo banamushinjije nabyo byari birimo kuko hari gahunda buriya yari yarafashwe ibutare mu mafakulti amwe n'amwe ko hari abana batazajya bayinjiramo nta banga ririmo byo kuvuga situ nk'abana b'abahutu abantu b'abasope bahoze mu Rwanda byari bimaze kuba ikibazo gikomeye kwinjira muri medicine ibutare ariko hari igitwe hari kubera izo programu byari byoroshye no ku bana badafite amafaranga kuba bakwinjiramo ibi ni ibintu twagiye tubona mu byo agiye azira ukabona ko yabizize baratwaye business bagize gute Bashaka kuvuga abakomoka ku bajenosideri ko atayobora igihugu. ubu ntiyabisubiyemo se ahubwo urakoze cyane nka MRCD mu buyobozi bwa MRCD murabi kiriya kintu murakivugaho iki ntabwo yagiye kure atweretse ibyo baganira mu masaro atweretse ibyo ya guverinoma y'ikuzimu kuko buriya guverinoma mubona irimo n'abariya ba utuma twishima iriya ntago ariyo guverinoma guverinoma tuvuga ni ya yindi ya FPR ya yindi abantu itagaragarira rubanda ibyo baganira bari kumwe na ba Tito bari kumwe na ba François Ngarambe iriya niyo guverinoma tuvuga y'umwijima nibyo baganira to muri gahunda zabo ni ukuvuga ngo nta mwana si ukuvuga ngo umwana w'umujenosideri ni ukuvuga ngo nta mwana nta muhutu wakongera kutuyobora mu Rwanda nicyo yashatse kuvuga Ntabwo ariko byose Kabarebe akoranya abana bo muri AEJ akabwira ati dore ikonomi yose ifitwe naho ngaho n'abahutu fiyo ngiyo, ati abitwa ba Twagirimana nawe ubu ni wamutuye Mungu nawe wenda yari urimo, ati dore mugomba kujya mubarwanya mbere nda ubu ngubu bivuga mu bwenge, ariko twese turabizi nta bwenge burimo nyuma y'intambara yabisubiyemo yavuze umwana ukomoka mu yabivuze bajenosideri kwako ashatse arapfuye. kuvuga ko ari umudamu ukomoka mu bahutu ko atemejwe Yabivuze nyine kwako arapfuye. Yabivuze kwako arapfuye arabitobora abivuga hanze abivugira no kuri kamera ntabwo abisubiza inyuma. agasubiza inyuma Niko ariko ni bitwereka ibyo ibisanzwe. baganira muri ya muri ka Ni gatsiko ka ibisanzwe. ya killing machine birimo
ni ibisanzwe buriya mu Rwanda, yenda ko tugaruka ku ruhande, ari Kagame ari muri ya timu ye nyine ya ba Rutaremara bavugaga na ba n'uyu nguyu ba Kabarebe, aba afite ivangura rikomeye cyane, afite ivangura ku buryo sinzi ikintu cyazayibakuramo, ni Nyagasani wenyine. Kuba Kagame yabicitswe akabivuga ni amahirwe, yagiye kuri kamera birikoda ahantu hose, sinzi ko azabigarura. Bihita binakwereka iyo myanya ihabwa abandi uhungire he, aho bangire he, n'uburyo nyine bwo kugira ngo bakingishe mu maso. Ariko nk'uko tubizi burya Abanyarwanda bari mu Rwanda mbere, uzatega amatwi ikiganiro umudamu wa Rwigara yatanze, Adeline Rwigara. Abanyarwanda bari mu Rwanda mbere burya agaciro kari gatoya kuko abantu bavuye hanze, ibavanga ubwiyunge Kagame akavanga agatuma ba Bizimana ngo bavuye ngo ubwiyunge, iyo si Bizimana yese ntabwo yavuguruza Kagame ibyo yavuze, ariko nta bwiyunge buhari. Nonese ubwiyunge buba ku bantu bataganiriye ngo bavuzanye ukuri? Nonese buri wa Ingabire wamwunga na Kagame uhereye kuki? Oh, Kagame ni ikigwari. Nta Kagame ni bwiyunge bwabaye. ikigwari. Kagame ni ikigwari. Okay. Ya jambo rero gusa Na Mr. Mourinho koronje abajenerali biwe. Naza diringe natwe. Turahare. Umuntu w'umugabo ufite 1,500,000 by'abasirikare. Ufite ibunda bingana kuriya. Ajya gukoronga, ajya gutuka umudamu udafite n'umusekirite, ufite inkoni ku muryango. Agahinda yari afite ni agahinda, nubwo yari amaze kuba ngo aratowe cyangwa abona ko azatorwa cyangwa aziyamika, ariko Kagame ari mu bihe bitamworoheye, ari mu bihe bitamworoheye, asa n'uri mu ruziga, arimo arashaka inzira yatobora ngo arebe ko yava mu bibazo afite, ngira ngo abonye ko yigeze no gucikwa akavuga ko ngo atajya atinya ngo sinzi uburyo yavuzemo ngo ntabwo ajya yiheba gutyo ibintu Ntago nk'ibyo. ajya yumirwa, ntago ajya. Ntabwo ajya yiheba. Nungurikije ibintu nk'ibyo ngo ntajya yiheba, ariko kugira ngo abive gutyo nubwo yari yihebye. Urebe n'ukuntu atishimye kandi bamuhaye amajwi yashakaga hafi ijana ku ijana. Birakwereka ko muri we afite ibintu byinshi cyane. Kuba rero yacitswe akavuga ibimuri ku mutima, akavuga n'amagambo nk'ariya yari umukuru w'igihugu. Ntabwo Abanyarwanda twari dukwiye kwishima. Turi kujya mu bihe bibi ku buryo uriya tekereza amwegereye iruhande rwe yamukorera ibingana iki, cyangwa se avuye hari ibyumba akagusanga yenda nk'imodoka yagupfiriye mu muhanda, avuye ku murindi n'uriya mujinya yari afite, urabona yagukorera ibingana iki? Hari ibintu umukuru w'igihugu atari akwiye ku hari urwego umukuru w'igihugu atari akwiye kuba yageraho, ku buryo bishobora kuba byavamo ingaruka zikomeye cyane, kandi urabona ko abamwegereye nta muntu uri hafi ushobora kuba yamugira inama amubwira atari ko. Kera urabona hari ibintu Biden yigeze kuvuga kuri Putin kandi urabona ko bahanganye, bucya minisitiri w'ububanyi n'amahanga avuga ati mwamwumvise nabi, n'umuvugizi wa Amerika nawe bucya avuga ati mwamwumvise nabi, ariko twe ntabwo ushobora kuba yagiye imbere ya Kagame ngo abwe ngo mwumvishe Kagame nabi. Kandi ni ijambo rikomeye cyane rishobora kugira ingaruka ku buzima bw'igihugu. Kagame urabona ko arananiwe, niba nta n'ubundi burwayi afite, niba nta n'ikindi kibazo afite, arananiwe ku buryo guhagarara mu mbwirwaruhame ari ikibazo kuri we. Noneho bikaba bibi cyane kuko nta mujyanama afite, nta muntu ushobora kuza ngo amugire inama. Ntabwo mpamya ko Minisitiri w'Intebe oya wowe uri kure cyane. Ntabwo mpamya ko Kabarebe yagenda amubwira ati ariko nyakubahwa ugomba wavuze nabi, ntabwo mbibona. Kagame yarakaye burya ngo abari nk'intare nta muntu umwegereye, ahubwo arakubita gusa. Asa n'urwaye ukuntu, imbaraga ni nkeya, yakagombye wenda nko kuruhuka niba ari ubishoboye, ariko araruka gute se afite ya ntambara muri Congo? Yaruka gute hari ibihano bimutegereje?
bishobora kuba byafata igihugu cyose cyangwa bamwe mu byegera bye kubera iriya ya ntambara yateje muri Congo. Yaruka gute? Amakuru akomeje kuza atari meza. So igihugu kiyoborwa n'umuntu umwe nawe ufite ibibazo bingana kuriya, ndahamya yuko mu minsi mike tuzabona ibindi birenze biriya, kuko nta bintu bizashimisha Kagame mbona bizaba muri iyi minsi. Ntabyo akizamushimisha kizaza, ahubwo amaraporo arushaho kuza. Aya magambo ari kuvuga kuri Ingabire ye yose avana amatelefone, ari kumutelefona amubwira ati gasopo. Hari abandi bari kumutelefona amubwira ati buryoni, noneho hagezemo ibindi byegeranyo babizi. Intambara muri Kongo nayo ye yose nta matunda ari kuvayo nkuko yabyifuzaga. Turi kujya ahantu habi, turi kujya ahantu habi ku buryo asa no kuyakora ikintu kibi cyane abantu batatekerezaga. Ahubwo icyo mbona nk'abanyarwanda twese twakora, hari hakwiye kubaho uburyo bwo gutabara, hakabaho nk'abantu mu gihugu bahaguruka bakaba intwari, bakavuga ati bamwegereye bati urananiwe, ushobora no kuzafata ikindi cyemezo. Urabona nk'ibi biri kuba muri Amerika, abasenateri bo mu bademokarate bari kubwira Biden bati Biden wananiwe, urananiwe. Hakwiye ko rero no mu Rwanda haba abantu bagira Kagame bati Kagame urananiwe, urananiwe. Sinzi ko rero ikibazo ukuntu bose bagize ibikanje ngo tuvugira hanze nibyo, ariko hakwiye umuntu wo mu gihugu umwe cyangwa babiri umubwira ati urananiwe, kuko nibitaba ibyo igihugu aracyoreka. Urebye Kongo umujinya ifite, za sadeke ziba zirimo zikora amanama yo kongera abasirikare. Tanzania burya nta muntu umenya ibyayo, Tanzania nta muntu ukimenya ibyayo. Abarundi nabo barabiganyije, bararikanuye. Dushobora kuzashidukiza inama za sadeke cyangwa izi za Amerika zimubwira ziti Kagame rwose itonda kandi akabasuzugura, ashobora kuzira kuno, tukabona igihugu cyose kiratangatanze mu buryo tutazi, kandi nta garuriro turi kubona, turi kubona ahubwo haza amahoro, ahubwo turabona haza n'ibindi bintu bitari kuba byiza. So hadukwiye rero umuntu wa mubwira tubananiwe, kandi bakabyumva, atabyumva bikaba byaba no ku ngufu, bikaba byaba inyungu ze ku giti cye n'icy'abanyarwanda n'iz'abanyarwanda muri rusange ndetse n'akarere. Kuko Kagame aramutse yemeye ko ananiwe, akajyaho undi muntu wenda ushobora kuba yavuga ati reka duhagarikira twe gukomeza kwishora mu muriro cyangwa twe gusomeza gusunika u Rwanda mu cyobo, hari ibintu byinshi byarokoka, hari byinshi byarokoka. Anaye mazu avuga yubatse ashobora kurokoka, ariko simbona bariya abantu be bari muri Kongo bageze ndetse na kure ko bazica abasirikare ba Tanzania cyangwa bazakomeza kwica abasirikare ba South Africa. South Africa yabonye noneho ubuyobozi bwatowe na minisitiri baramuhindiye w'ingabo, iki ibintu nk'ibyo. Urabona n'inama ya sadeki ibaye muri iyi minsi, muri iki cyumweru gishize, bishobora kuzaba bibi cyane, kandi niko tuzabihomberamo. N'ababirigwa bamubwira ngo aho ngo aho ngo aho, bazabihomberamo nabo. Dukwiye rero umuntu wo mu gihugu, abantu babiri batatu bashobora kuba bambwira ati ujya ku ruhande wananiwe, wenda bashobora kuba ati mwahita mu ntanga bakajya mu nkiko. No, si ngombwa ko ajya mu rukiko, ahamagaye Abanyarwanda akavuga ati mureke twicare twumvikane, na yenda hakavamo ubusi yo kumujyana mu rukiko. Abantu bashobora no kubyumva akavuga ati reka turebe niba aribwo dushobora kuba twabalansinga tukabona inyungu, ari uko abantu bashobora kwicarana nta buryarya tugatangira tukarukura uru Rwanda rugiye kujya mu cyobo. Ibyo bintu nawe yabigiramo inyungu, kuko urabona nko mu ntuza muri Sudani, Bashir yashakishwaga n'urukiko, rwa rukiko mpuzamahanga bajyane bamutobatubireyo. Abasirikare bamwegereye baramwegereye baravuga ati urananiwe ku ruhande, ariko ntibamutanze, ntibamutanze nubwo mpamya ko afunzwe nabi nk'uko wenda yazafungwa agiye hariya muri rwa rukiko rwa Kagame. Nawe hari hakwiye abantu bamurokora
bakarokora n'u Rwanda, aho ngaho tunaniwe abanyarwanda bakicarana bagakura u Rwanda muri iki cyobo ari kuruzugunyamo. Bitabaye ibyo, dushobora kuzasuduka impande zose rwatangatanzwe, ibyo bikorwa bavuga bikaba zero nk'uko yabivuze, akarusiga ari umuyonga, tugatangirira hasi, kandi ndakeka ntawe waba yungutse muri twese. Ya numva rero na kanguriye abanyarwanda bamwegereye kureba uburyo bamwumvisha ko ananiwe. Murakoze. Ndabona iminota twari twihaye dusa n'abayisoje, nkaba ngira ngo mu magambo make nkunda gukomoza ku badiaspora, kuko mbona ko ariyo maboko, ariyo mizindaro igumya kuvugira gukora ubuvugizi buriya butegetsi bwa Kigali. Ab'imbere mu gihugu, reka tuvuge ko bo bafatiweho inkota. Navuga nti muri make ni ubuhe butumwa bwihariye nka MRCD yabugeza ku banyarwanda bose, ari abari imbere mu gihugu ndetse n'abari muri diaspora, tubabwira ko ibyo bagumya kurebera no gushyigikira igihe bizaba bihindutse, kuko tubona ko umugabo ashaka gutwara igihugu ahantu habi, abo bose babibyinirira cyangwa babikwirakwiza, byanze bikunze hazaba ingaruka, kuko kurebera hari abantu benshi cyane bahanwe bazira ko ntacyo bakoze mu gihe cya 1994, ariko ubona ko n'abandi nabo ari amateka arimo kwisubiramo nk'uko babibazaga abandi. Ya inama nabagira buriya nk'abantu bari hanze bo bironoroshye, kuko bafite ubwinyagambuyo kandi no mu bihugu bagiye barimo bazi, baritegereza bakareba uko igihugu kiraningwa, bakareba uko abaturage babayeho, bafite experience kuruta abari mu gihugu. Kandi nabo mu gihugu nabo ntabwo umuntu ananirwa kubabwira, kuko bajye bisigiramo akantu k'uruhengekero, kuko igihe cyose mu Rwanda ibintu byakomeza kugenda gutya, urwo rwobo nabo bazarujyamo. Ntabwo urwo rujyamo ababirwa abo Kagame rwatuka ngo abo bana ba jenoside, no, urwo warujyamo abujyanyemo n'abari bana bajya kwicirwa mu ntuza muri Congo, basiga imiryango yabo n'imfubyi, abo yirirwa asenyera, kandi uziko ni rotasiyo. Ibyo byose bikorwa ni rotasiyo, ntabwo bavuga ngo ngewe ngo Kagame azandebera izuba. Uriya mukunzi w'impyisi nawe urya mbere, kuko abibayegereye ntawavuga umutoni kuri Kagame kurenza by'abagamba, ntabwo byakunda. Aho bakayumba ntabwo byakunda na bakarengera, hamwe ntiyabisha se abandi akabarasa abandi akaba abaheje muri gereza. Kagame ntabwo yakugira inshuti kurenza wowe wose, babanye no mu ishyamba gusa n'igihe kitari cyagera. So ni byiza rero ko bakwisigiramo akadirishya bakareba neza bagakanura, bakavuga ati ibintu bihindutse nzaba ndihe, nzaba ndihe, nzitwa iki, nzavuga ko umusanzu wanjye ari uwuhe, nzaba ndi ku ruhande rw'abatwara u Rwanda igihugu mu manga, cyangwa nzaba ndi ku ruhande rw'abaharaniye ko amahoro yaboneka mu gihugu. Icyo gihe rero iyo bihombotse ukibirimo uri kumwe nabyo nyine, ariko iyo ugaruye hagati mukavuga uti oya inzira ntabwo ariyo, ukareba n'ingero cyangwa agahinda kabo byagezeho ukumva ko nawe byakubabaza, icyo gihe ushobora gutanga imbaraga ugatanga n'abandi ugatanga umusanzu wo kugira ngo ibintu bihinduke, kandi tukakubwiza ko ibintu byahinduka mu mahoro. Ariyo mpamvu navuze ntihagombye kubaho abantu begera Kagame akamubwira ati urananiwe, wananiwe reka guta igihugu mu manga, kuko nabo nibanga kubikora ubundi bazagendamo nk'abandi bose, ntawe uzasiga. Akamara bati njye nzagisenya, nzasiga ntabwo yegetse kuri ibi, niba ntabwo yegetse kuri ibi ni ukuvuga ngo n'ibyabo nabo n'imitungo yabo nayo ntabwo atabibona. Hagombye kubaho rero gutekereza kabiri, cyane cyane aba bari hanze bakomeje gukomera amashyi ya ngoma, babona iri kuruka bafite ingero z'aho baba, abo bo ubusobanuro bwabo ntabwo nzi ko bwakumvikana. Wari mu gihugu bavuga ati nari ndi
ivyo yarindirwa kandi wa mugani wa Ruga wa Evode ariko se wari uri hanze uba mu bihugu bifite demokarasi we yavuga ko byari byagenze nawe twakwifuza ko igihugu cyacu gikinira kiba nk'uko Kagame akifuza ngo azasige nta buye rigeretse ku rindi ariko igihe kiracyariho cyo kuba twakwiha twodoki atanura urunana twamagana iziriya mvugo zo gushaka kwica Ingabire. Ingabire ni umubyeyi afite abana uko abana be baba babara niko n'abana wawe baba babara cyangwa na buriya n'undi uwo ari we wese Tabagamba afite abana w'i muri gereza kandi n'abanyina Kagame amurinda mu buzima bwe bwose uko abana be bababaye ni kumwe n'abana ba Mubaraka bababara rwose birashoboka na Mubaraka nawe yajyamo uko abana ba cyangwa se abari inshuti za cyuma cyangwa uko Karasira babaye abandi ba professeur nabo bajya mu Karasira professeur wa university abandi ba professeur nabo bajyamo kandi nabo baba barakunze icyaruta byose ni uko twakumva ko iby'abakuru nawe byamubaho byakubaho noneho tugashyira hamwe asaba cyane cyane abari hanze ko twari kumva ishyirahamwe nyabuneka ijwi rikaba rirerire n'abari mu gihugu bakabona ko byibuze nako dushyize hanze abari hanze dushyize hamwe bakabona aho babona aho bahera bavuga ati nyabuneka byose birashoboka ibintu byo gutatana byo icyo mbemeje cyangwa icyo mbemereye muri MLCD dufite gahunda yo kwegera abandi bavandimwe bose ariko aho bava bakagira tubona ko twakwishakamo ibisubizo tukagira uburyo bukoreye hamwe tukagira uburyo bufatanyiriza hamwe ku buryo n'abari mu gihugu nabo bavuga ati hanze byakunze reka natwe tugerageze ya ndakeka na nyagasani azabidufashamo kuko nta mugambi mubi dufitiye igihugu cyacu ndetse nta n'umugambi mubi dufitiye abanyarwanda murakoze Urakoze cyane. Nkunda kubivuga ngo Paul Kagame na FPR bafite byinshi byo gutanga, bagatanze inda ya bukuru, bakaganira n'Abanyarwanda kugira ngo haboneke umuti urambye. Kuko tubizi ko ibibazo biri mu gihugu cyacu, ibibazo biri mu karere, igisubizo kiri i Kigali. Paul Kagame asubije umutima ihembero, akamenya ko agomba kuganira n'Abanyarwanda. Hari ibisubizo byaboneka kandi bigatanga amahoro mu gihugu cyacu ndetse no mu karere. Inshuti za radio, umwe mu mfasha dushimire Bwana Kasimu Butoyi, twabanye nawe kuri uyu mugoroba, watuboneye umwanya. Ni iby'agaciro kuba twamugize muri studio yacu. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu, ubuyobozi bwa radio umwe. Ibiganiro bya radio umwe na Kadashira, naho ubutaha kamwe mwibuka gukora subscribe, like and share. Kandi mukibagirwe gusiga na komanteri kugira ngo tumenye icyo muba mutekereza ku byo tuba twabaganirije. Murakoze. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose. Dukeneye amahoro, dukeneye